Rika noneho yagera. Rika, Rika! Oui. Se ubundi waje twaba tuganira, uri mu biki aho ngaho? Uganira ibiki se kandi? Aha, waranyobeye, ubaye uhungitse hirya iriya, si uri mu Umva, zana agatebe maze uze ngaruke, mfite story zirenze mukobwa. Sa Ese uyobewe akazi kari hano mu rugo? Wabyutse wicaye, umuntu agomba kwita ku mirimo. Umva se, njye mba nasaze mu bitekerezo. Wasayishijwe n'iki se noneho? Sha, urukundo ruba rwanjanjaguye mukobwa. Za nkundo zanyu na none ziragarutse. Nizere ko ari wa mutipe nyine menyereye. Ariko uramuca mu mubundi. Aramba. Aramba. Nzaba namuze, namufata, namusanga hano, ukuntu uzazifata. Noneho njye mba mbona ari marayika sha, niwe muhungu mwiza uba ku isi. Ibyo ni ibyanyu, njye ntabyo nzi. Ariko ubona ukuntu aseka, ubona ukuntu ateye neza. Iyo urebye ni mwiza. Ariko nyine mbona ntazi ibye pe. Noneho njye sinyigisinzira, ni ukurara murota, agira yarandoze. Niyo papa noneho yavuga ati uriya muhungu simushaka, sha namusezera nkamukurikira pe. Ubwo urashaka gushinga izo sejuru papa? Ijo sejuru yande? Ubwo amukubujije ntabwo wamureka. Kureka nawe urasetse. Uriya mutipe uzi iyo turi kumwe mba numva nishimye, niyo kurya natayirya nyine, none naza nimugaburire. Niyo papa yambwiye ati genda usubire aho wari uri, nahita ngenda sha, ndamukunda. Ibyo ni akazi kanyu nyine, gusa nyine ntaribi. Si undi ubona atari mwiza wo iyo urebye? Nakubwiye ngo ntacyo abaye, ntacyo atwaye. None reka nkubwire ikintu afite cyiza, naseka neza we, warabibonye? Ibyo byose aseka neza ndabibona, ariko sinzi ibisobanuro uzahamuze ntazamubona. Na papa ndakeka amubonye yahita akunda ukuntu uzi ko hari igihe atereka amaso kundenza ndi umukobwa. Noneho reka, ariko ntabwo ndamwitegereza neza. Uyu munsi noneho yambwiye ko ari buze kunsura, ni surprise, umbabarire bya bindi byawe by'agasuzuguro sha, umufate neza, ndakuzi urasuzugura. Noneho mbatekere. Sha sinzi, ariko ahubwo reka mubaze, ugezeho bitegura. Ibyo kurya byahiye, nanjye nashoje koga, ntasokoje, ahubwo sinasokoje neza. Ndabona wahiye, wagira ngo nawe baje kureba ahubwo. Ndetse uri kujya asanga nsa nabi. Ikanzu wubuye, imisatsi n'inkweto wayikozeho. Ahubwo. Ahubwo nkamubwire genda utegure ibintu byose kandi umbabarire. Bibare nk'uwabishoje, byarangiye. Babaragenda urebe ko wateguye, umva ku masahani meza. Nawe nta no gutekera chéri wawe, ubu se nabitetse nabi. Nkatekera chéri se uri he? Ko wibonye we ntabwo Wahinduye umukozi nabi. Ahubwo haguruka ugende ureke ibintu byose biri ku murongo, kuko ubu ndabizi yagiye kuhagera. Kugira ngo mukuru nawe biragoye, ndeba ko byose. Siko wagira ngo nawe baje kureba we, imisatsi yayikozeho, amakanzu yararuye, uyu munsi harashya ndakurahiye. Sindaba ameze gutera, ndamuhobera kanegereze nako. Ese undi we kuri gutinda urucyareba ko bihiye, uri mu biki? Icyo uzi ni ukwicisha umuntu irungu. Washyushye umunsi nawe wagira ngo usinze. Ahubwo wowe. Nadashyuha se wibagiwe ko chéri ari buze? Yezu we, gushyuha gusa. Ahubwo umva mubwire, ndi kubona nambaye gutya. Kira wahagurutse nkareba uraza wicaye. Umwana ndebera ko natageze mu nda hano. Rwose ubundi ko usanzwe ugera hatoya wagira nturarya, icyo ni icyo. Kano gapantaro nambaye ni keza. Ndabona romantique wayitangiye ataranaza. Iyo kwandebera ko meze neza sha, nawe nta nshuti kurimo pe. Ibisuko byawe birashaje, ugomba kumwaka amafaranga akaguhindurira. Chéri wanjye nkamwaka amafaranga? None se reba ukuntu bisigaye bisa. Ahubwo nkabwira papa akayampa. None se wowe wamaze iki? Umuntu utaguhindura n'ibisuko. Kugira ngo chéri noneho azanyange, narangiza atangiye kuvuga ngo nangiye kujya mukura amafaranga yo gusuka koko. Urashoboye, uvuze yakwanga, ubundi yakwishimira kubona usa nabi. Oya shani, ntabwo tangiye kuvuga ko ariwe usa neza se. Urutwa nanjye wasokoje. Cyagoza kiri n'umugome, ibyo wakigira byose n'ubundi arankunda. Nyine aragukunda, ariko nyine uba ugomba no gusa neza kugira ngo urukundo rwiyongere. Ubu se ashyizeho nk'izuru agasanga hari kunuka. Yes, ariko noneho Nyine ujya uduhinda tutarasaza. Ariko Mba ndi kukubwira sikuri utuntu uvuga twiza. Ngagasanga Ubundi zana numve, zana numve, cyangwa ntabwo biranuka. Chéri karo, ibaze noneho umugani ashyize amafaranga biranuka. Nsebye pe, noneho ndakurahiye. None ariko muri iyi minsi mba numva nyine abachéri b'iyi minsi basigaye bita ku bakobwa, ntabwo aribo bagomba kwiyitaho. Niba agukunda aba agomba kugusukura, buri kimwe cyose ukeneye akakigukorera. Ubwo Mbese nzareke ubwo ahubwo reka nkubwire ke tumwigire umugambi ke nzareke. Ibi ni ibyishimo gusa nubwo uranshaka. Ahubwo se we, mva nkubwire, ndi kubona buri no kwira. Ibyo bwije. Ndi ko bwije ataragera hano. Nyine arasanga n'utuvuta twashize, usa nsubire kwisiga we. Kasha nawe wahe wajyana iyo baje kureba. Nahiye kukurusha. Uri kumbwira ko ibisatsi byanjye binuka kuki? Oya nyine nakumviye, ntabwo binuka, ariko nyine birashaje. Ahubwo Ejo bundi reka bizaba nkubwire. byanutse. Chéri nawe yatinze, ko reka mubwire, reka tumukore agashyi. Bino bintu sinzongeye kubyogamo, azinukirize kubera n'ubu. Iyo ako kantu ni Noneho niyo yinukirize. uri kumusebya zihita Ashyiraho ibizuru. Ahubwo ako kantu ni niyo mukuru wanjye. Yego. Shaka guhera ejo sinzongera kubyogamo. Ahubwo se chéri mana yanjye. Ngiye mbakugira inama nka murumuna Ahubwo wawe. ngira inama nze kumuha akabizo, nze kubigenza gute? Ndi kureba se. Ese kureba bitwaye iki? Oya. Nyine mbwira nze kumuha akabizo, nze gukora Oya. iki? Muhoberane gusa. Shashira kumusoma. Mujye musomana iyo aho ntari imbere yanjye ntimubikore uze papa asaza uje gusomana noneho mu Ese- rugo rwe. Ariko ubundi papa ajya kumenyana na mama kugira bahambyare, ntibabanje Ese gusomana se? Baguteretaniye imbere. No, ariko nyine barasomanye, nanjye ngomba gusomana na chéri wanjye kuko maze gukura. Bariyubahaga bakajya mu Aho cyumba. kujya yibuka imyaka mfite. Wari wababona basomana se? Genda, barasomana nuko utabizi. Uko ni ukunanirana, iyo ni imico mibi uri kwiga. Uzi chéri, Wenda ni papa. Mbere yo kureba man, banze ndebe ko nsa Myaka neza. Kakukivure mwana. Wa karibu. Komeza gute se? Sister ari mu rugo, umugiye hasi. Oya. Akomeze neza. Karibu. Ariko ari ibisazi, meze neza se? Nsigaye mezemo neza. Sha nyine. Akazi no gupima. Umva se chéri. Shaka gute se? Ariko ngo urashaka ko murya ikibizo se? Wumva ushaka ikibizo cyane? Yego. Imeze neza. Sister, mwana ngo ni neza se? Ariko nawe mbona uri mukuru cyane, ibaze no kwimana. N'umubebe ndamukunda man byatari. Subize se. Njyewe se. Yaraye banyita Jimmy. Jimmy. Banyita Jimmy Mike. Sujya umwumva se ku kinyamakuru? None se niyo bamwanditse? Ni njye baba bavuga, man, ukunda sister wawe, ntabwo ubizi ikibogari se? Sister wanjye yaratomboye. Yego se. Ubundi nawe, ariko nawe nza gutamo petit frère wanjye, sibyo se? Uramufite? Fo. Ubwo sasa nawe. Noneho watanje, man, niko. None se wowe ntiwinugira ikibazo, sibyo se? Njye ngomba kugutamo petit frère wanjye, nawe ni ikibazo. Baby, ntugire ikibazo, ntugire ikibazo, baby, sibyo se? N'umwana ngomba kugutamo murumuna wanjye umeze neza w'ikirusi ya fresh, subizi se? Urabizi ndamufite, man, yiga mu wa gatandatu secondaire, urumva atagiye gusoza. Reka iyo mikino. None se nimba ari petit frère wawe, ni petit frère wawe, imana aza kwikoreshwa. Uyu ariko, uyu ni umwana nawe, uyu ni umwana, nta kintu yakora. Akugura abona kurusha kumera neza, baby, eh? Reba nawe, eh? Reba n'izina ry'Imana, eh? Urabona ukuntu burimo neza, baby. Shimye ukamubwira so ntabwo wari umugore. Genda ukumbuye cyane. Umuntu warangaye murumuna wanjye ukajyana iyo waje kureba. Wapi, ntabwo nabikora kabisa, meze neza se. Wallahi noneho wabaye ikiyoni, tuno tuboro ndinda kugukubitisha utundi dusuko, noneho tumeze neza, ndagukubitaho utundi dusuko twataje fo. Kabene chérie wanjye, ubundi werekana nakubwira, sibyo? Njye nindamuka nkubuze, sibyo? Ubundi Njye nta natakiri nifuza wanjye. Ndagukubitaho utundi tuntu tumeze neza, udufodirede tubikora kabisa. Gashema zambaye neza ziri kurishima. Niko uriya mureka, uyu ni umwana, uyu ni umwana, uyu ni umwana, mwihorere kabisa, eh? Niko ndetse chérie, niko mu rugo nanarara se? Na bintu wajya gutunganya mu nzu ukamba iruhande rw'umugabo. Oya, niba yatunganya no mu cyumba cyangwa se no mu nzu, nta kibazo. Nyine tumubwire nyine amasaha aba yagiye, kandi abagira agomba kugira imirimo ajya gukora, yakagiye kureba ibyo akora nyine, akareka tukaganira. Subiza isaha. Ko nyine jya yihangana, murumuna wanjye n'inkwaganya ajya afite akabazo ko mu mutwe, reba ukuntu aba yigira se, wagiye ugira ikinyabupfura. Oya, aka kana karacyari akana nako. Nyine kuri za gahunda, agenda urebe ukuntu witegura, ndaje murebe ukuntu tubigenza tumwakire. None kuriya gacitse, chérie. Yego. None kuri tuno twiza. Cyane. Harimo n'icyo kunywa se? Kunywa gusa. Ubwo ngubwo nyine nagenda, nta kibazo, si byo se? Nagende n'ubundi, niba harimo icyo kunywa nta kibazo, ariko n'ubundi ninywera amazi. Shashire nta kibazo byawe, ubundi wagira ushyiramo akantu ko kwiwaga cyane, umwana rero wagukora ukemera ntiwanamubuza. Ariko ni murumuna, arinde umukobwa ati murumuna wawe nta kibazo, n'umwana urajya umureka, umwana aba agomba kurya. Ukuntu turi inshuti, abambwira ngo ufite chérie wawe mwiza, shaka murumuna kanjye nyine turakundana. Ndagakunda nyine, kujya n'uzamuye murumuna yawe bakundana. Oya, nzakihera murumuna wanjye, bose nibamara gukura bazikundanira, nta kibazo. Yego. Ugomba kuba umuryango umwereka. Cyane rwose, iwacu bo bemera bakazana, ntabwo babanga rwose, muri abakobwa beza. Urukundo ruba rwansajije, chérie. Yego se, izi noneho wakina ibaze, noneho ndi kugutamo nakujyanye mu wallahi n'izina ry'Imana. Chérie nawe urakabya noneho. Shaka izina ry'Imana fo, njye mba meze neza kabisa, njye mba ndimo neza, ngomba kuzakugwanamo sibyo? Musaza agahita avuga ati cyaza. Yongera ukicara. Ndaje nicara. Iyo mbonye hano hatameze neza nyine ndi gutunganya. Ariko aka kana ni akana keza rwose. Akana ni akana keza pe, ni Niko akanyamahoro. rimeze nabi. Niko neza, chérie. Mbese wakicaye? Niko, chérie, naho ubundi karumuna kawe ko nta kibazo, ni akana rwose aka ngaka, nta bintu biba bikaze. Ahubwo reka mbese wazanye ikirahure no kuriya divayi tukamuha we. Ka divayi se? Ntabwo ukunda se? Ntacyo, ndagerageza, chérie, ikintu wampa cyose ntabwo nacyanga, sibyo? Nagenda azanye. Wowe se ko ndabizi ko utwaye twose tuba turyoshye, mbe uko uryoha nutwo nuko tuba turyoshye rwose, ntabwo wampa akantu ngo nkange, chérie, ariko noneho uburyo uba umeze neza, wallahi mba ndi kukubona kagahita kanshinura, izina ry'Imana. Cyane. Eh, noneho bébé wanjye, wallahi sha, izina ry'Imana, man, burya ninde muntu ukwambika, man, sikari gutuma ashinuka se? Wallahi izina ry'Imana, bébé wanjye. Ubundi ni njye muji hano mu mujyi wa Kigali, man, mfite icyana kimwe. Ndeka nze. Bityo mwana ave kingura mbanze mvemo. Papa. Hey, bite kana. Amakuru se nyoko ari he? Nigize kuri kureba gutyo. Ntacyo papa, ntacyo. Nyoko ari he no? Mama yagiye ku rusengero. Umugore nawe mbona ntazi kabisa. Iki ni igiki mbona hano? Ese sheri ko utambwiye ko rino rizembe riri butugwiremo se sha? Mbwira icyo wakakubwa n'umuruho. Nyeko, ngo ni igiki? Ntabwo ariwe ndi kubaza. Nyine. Wowe waje hano gukora iki? Njye naje kureba icyana cya Olivier. Yego. Papa nyine umva nkubwire. Reka! Reka! Yes papa. Ndahano shanka. Ndahano. Ngeno nzanire ka kantu nkwereke icyo nikorera. Nyaruka. Nyaruka toka. Cyo nzanire ibyo nzanira. Papa nyine umva nkubwire. Umva. Nakubujije muki. We. Ndagwa ndagukuza. Njye naje kureba icyana. Icyana cyanjye igihe cyamamagaye. Gaturumbukamo amazi. Uko gisa gusa. Ndavuye muri kurana mubwire vuba toka. Papa nyine umva nkubwire. Papa wanjye. Papa wanjye. Nakuvuta ngo wewe wowe waje hano gukora icyaha. Nakwiyamamaje. Reka nkubwire we. Papa. Mereza. Munzu vuba, munzu. Wanza kwicisha iminina. Mbona mu muhanda mbona. Yirirwa yikarakasa nije aha ngaho. Ibi byose nawe warubirimo. Nawe nakufotagura ko utari wabimbye wacecera. Muri uyu mana yanjye we, mana bana babanza.